mwese mukurikiye Abajyankuna TV, iyi televiziyo y'Urwanda Nyarwanda ruharanira igihango cy'igihugu ari nepa Abajyankuna. Turacyari muri kwa kwezi kwahariwe kwibuka no kuzirikana umusanzu n'umurage wa Niyomugabo Nyamihirwa Gerard wadukuyemo muri Mata 2014, akaba ari mu Bajyankuna b'umushumi, ni ukuvuga umwe mu batangije igitekerezo cy'impinduramatwara Gacanziko ndetse n'urugaga muri rusange. Muri aka kanya tugiye kubagezaho uruhare rwa Niyomugabo Nyamihirwa muri ibi bintu. Kugira ngo hatagira ikitwisoba, turi kumwe n'umutumirwa batangiranye urwo rugendo. Uwo akaba ari nta wundi, akaba ari Ntampanga Cassien. Ntimujye kure, tubahaye ikaze. Mbere ko duha ijambo Ntampanga Cassien, ndagira ngo mbanze mbibutse ko kuri tariki 26 Ugushyingo 2018 ariko hasohotse ku mugaragaro itangazo ry'impinduramatwara Gacanziko, itangazo ryashyiraga ahabona uru rugaga ruharanira igihango cy'igihugu rw'Abajyankuna. Ni nyuma y'imyaka 4 Bwana Niyomugabo Gerard yanzuranyijwe n'agatsiko ka FPR Inkotanyi. None Niyomugabo arahunda he n'urugaga? Ubwo dufite Bwana Ntampanga Cassien hafi, amayobera ni ntayo. Kugira ngo ibintu birusheho kuba byiza, iki kiganiro turagishamo ibice bibiri. Igice cya mbere turibanda ku mibanire n'imikoranire na Ntampanga Cassien mbere y'uko bagira igitekerezo cy'impinduramatwara Gacanziko, naho igice cya kabiri twibande ku mavu n'amavuko y'iyi mpinduramatwara n'uburyo yayinjiyemo. Reka dutangire igice cya mbere. Duhe ikaze Bwana Ntampanga Cassien. Twavuganye kuri telefone ari mu birindiro bye, nanjye ndari mu birindiro byanjye. Bwana Ntampanga Cassien, turagusuhuje, tunaguha ikaze ku Bajyankuna TV. Urakoze cyane Bwana Ndahiro Ernest, nanjye ndagusuhuje by'umwihariko. Mboneyeho no gusuhuza inshuti z'Abajyankuna n'abakurikiye Abajyankuna TV. Gira impagarike n'ubugingo. Ngira ngo ubwo barakumvishe aho bari hose. Dutangije ikiganiro, Bwana Ntampanga Cassien, amakuru ufite nuko ukomoka mu karere ka Gasabo, ukaba warutuye ku Muhima mu mujyi wa Kigali, mu gihe Niyomugabo Nyamihirwa akomoka mu karere ka Nyanza, akaba yaratuye Kacyiru mu mujyi wa Kigali. None mwamenyanye mute? Ndahiro, urakoze cyane. Nampereye naho ngaho usoreje kuba twembi twari dutuye mu mujyi wa Kigali, nabyo byaba akarusho. Dushobora kumenyana ariko ntibihagije. Hanyuma Niyomugabo Nyamihirwa ni umuntu wo mu kigero cyanjye, dushobora no kumenyanira no ku mashuri. Niyomugabo yabaga mu Badivantiste, akaba ari umuntu wari umubwiriza ukomeye cyane ku rwego rwo kujya gukoresha amavuna. Yigeze kuyakoresha nko ku Kimisagara, nanjye ariho ntuye, naho hose nahamumenyera. Ariko noneho by'umwihariko njyewe na Niyomugabo Nyamihirwa kumenyana byuzuye neza, twamenyaniye kuri radio Amazing Grace, ubuntu butangaje, radio nakoreragaho. Niyomugabo rero yari mu itsinda ry'abasore b'Abadivantiste bagize icyo bita ihishurirwa rikomeye ku bijyanye n'agakiza ndetse no ku murimo Yesu yakoze ubwo yari ku musaraba. Bakavuga ko rwose Yesu yapfiriye abantu bose, akababera incungu, ko igihano bari guhabwa ari we wagihawe, bityo ko kuva icyo gihe kugeza igihe isi izashirira nta muntu wera wirabura Imana izagira icyo ibaza ku byo yakorera hano mu isi. Ubwo butumwa rero bitaga itangazo ry'inkuru nziza, bishyize hamwe ari abasore n'abagabo, bemeza kurigeza ku bantu. Noneho bajya nk'Abadivantiste bajya kubikorera kuri radio yabo yitwa Ijwi ry'Ibyiringiro, babicisha mu kiganiro bise Tumumenye. Bidateye kabiri, ubuyobozi bw'iryo dini bwaje gusanga aho bukera bushobora kuba bwafunga n'imiryango, kuko urabizi buri dini ribeshwaho no gutera abantu ubwoba, rikabakangisha umuriro ngo bazatwikwa n'Imana nibigenda gutya, nibatitwara gutya. Abo basore rero bahubwo ugasanga noneho baramara abantu ubwoba, bakababwira bati icyo kintu cyo kubatwika cyo ni ikinyoma gikabije cyane, batahubwo nimwishimire icyo Yesu yabagize cyo,
icyo rero yabagizeho bakavuga bati mwe murabera n'abaziranenge muri Kristo. Idini rero ryarabanzuranyije shisha itabona rirabirukana. Ribirukanye rero urumva bari bagifite uwo muriro w'ubutumwa wo kusakariza iyo nkuru nziza, biyizira kuri Radio Amazing Grace. Radio Amazing Grace rero n'ubundi yari radio ikurikiranwa n'abadivantiste benshi. Ubwo rero iryo tsinda ryaje gutanga ikiganiro Niyomugabo Nyamihirwa yarijemo, bakora ikiganiro bagihindura izina aho kwitwa Tumumenye cyitwa Kubaho Niwe. Icyo gihe muri za 2010 gutyo nari umuyobozi ushinzwe porogaramu icyarimwe na tekinike ya Radio Amazing Grace. Ibiganiro byabo rero bigakunda kuba nijoro, nanjye rero nkaba narakundaga kuba mpari nijoro kuko akenshi na kenshi ninjye washinguraga ikirenge kuri Radio Amazing Grace bwa nyuma. Radio yari mu mujyi wa Kigali cyangwa ahandi hatandukanye atari muri murwa mukuru wa Kigali? Radio Amazing Grace yakoreraga mu nyubako ya Ndamage, iri iruhande rwa Surufo imbere ya Tedemir nshyashya mu mujyi wa Kigali. Ubu ni hejuru ya gare nshya yo mu mujyi ruguru bita downtown, naho rero yakoreraga. Nendaga kuvuga iya mbere yakoreyeho usibye ya mbere iyo radio y'abadivantiste yakoreraga n'ubundi ku Kacyiru. Ngire ngo ni naho igikorera n'amagingo naya. Urumva rero niyo mugabo kimwe n'abandi bantu bose batangaga ibiganiro kuri radio twagombaga kumenyana byuzuye, kugeza ubwo navuga ko naje kuzamurwa mu ntera nza kuba umuyobozi wa radio wo bita managing director. Noneho usibye n'ibyo nayoboraga ikiganiro gikomeye cyane cy'impaka cyitwa Sobanukirwa. Ni ikiganiro cyakundaga kuzamo abantu bakajya impaka ku myizerere. Ubwo rero iryo tsinda iyo ryabaga ryatumwemo boherezaga umwe muri bo rimwe na rimwe Niyomugabo Nyamihirwa, tuza gushyiraho ikindi cyitwa Ku Musozi Karumeli cyo byagombaga kurangira hari abatsinzwe. Icyo cyari ikiganiro gikomeye cyane kuko buryo twaraterana ukagira ngo ni abadepite barimo gutesa wa mugani Nyabagande bakunda kuvuga ngo no gutesa. Ubwo rero urumva Niyomugabo naho twamenyaniye. Noneho nje ku umuyobozi ndeba ubwenge afite, ndeba nabo basore bose ubwenge bari bafite, ubwenge karemano, bafite ubwenge bize mu ishuri, bafite umuco w'igihugu, bafite uburere, mbese ari abagabo mbese bindashyikirwa mu buryo bwose. Ubwo rero naje kubonamo ko babiri b'inkorokoro, ndabegera mbasaba ko ubwo bwenge mufite murimo gutangisha ayo matangazo y'ibintu byarangiye, kuko bavuga ati ni ibintu by'amateka byabereye ku musaraba, mwebwe mwaracunguwe. Abo bantu rero ni matangazo niba ari ibintu bararacunguwe, mucyo dukora ibindi bifitiye akamaro igihugu n'abaturage bacu bakigowe. Ubwo nuko negera Niyomugabo Nyamihirwa n'undi musore witwaga Ishimwe Rwakagara David, mbasaba ko baba abakozi basanzwe ba radio, mbese nabo barabyemera. Ubwo Niyomugabo umukozi wa Radio Amazing Grace na Rwakagara agahuka bagahuye n'umunyutsi. Mbese ubwo ntabwo waba unyuzwe, turamenyanye neza cyane. Urakoze cyane. Birasobanutse, ariko ubwo nahita nibaza nti wenda mu mikorere no mu mibanire n'abantu muri rusange Niyomugabo wamubonaga ameze ate mbese kugira ngo dusobanukirwe neza? Niyomugabo yari umuntu ukundwa n'abantu bose, kuko usibye kuba yari umuntu w'umuhanga cyane, yagiraga n'urugwiro, akaba umuntu wicisha bugufi, ugira ikinyabupfura, ubundi uhora anezerewe. Akaba rero umuntu uhorana udushya kuko yari afite ubwonko bwagutse cyane, akamenya gusetsa no gutebya. Imibanire ye rero n'abantu yari imibanire nta makemwa, yari umuntu w'i Rwanda wuzuye neza. Nibyo kuko umusobanuye nk'uko watubwiye tuziranye ahantu henshi, ngira ngo ntawabisubiza inyuma kuko burya abantu bamenya n'abandi kuko bitewe n'ahantu bahuriye mu mashuri n'ahandi mu rusengero na cyane cyane ko mwakoranye. Ndumva bisobanutse.
Bwana Manga Kasiye, mbere y'uko tujya ku by'impinduramatwara agacanzigo, ni ibihe bintu bidasanzwe cyangwa byihariye byaguhuje na Niyomugabo wowe ku giti cyawe, byanyu mwembi gusa niba atari ibanga mukabidusangiza natwe? Ndahiro, ibintu byihariye kuri Niyomugabo Nyamihirwa nk'umuntu twatangiranye impinduramatwara agacanzigo, ibintu byihariye byinshi ubwo bivuze ko ntabikubwira, ntago nabitangaza kuko igihe cyabyo ntikirangira ibyihariye ariko wenda nko mu buzima busanzwe wenda ho sinabura ibyo nkubwira byihariye. Nk'urugero, Niyomugabo Nyamihirwa yari umuntu nakundaga cyane, akaba umuntu w'umuhanga. Ubwo rero wenda reka nkubwire nk'utuntu tubiri. Ubwo kubera n'ubundi kwigisha yakundaga kwigisha ibintu bishingiye ku muco, nanjye rero nkakunda ibintu by'umuco w'igihugu, nkakunda ibintu by'u Rwanda ku rwego rukomeye cyane. Hari aho yageraga akandenza, nanjye hari aho nageraga nkamurenza, kuko njyewe ndi umuntu mu gifaransa bavuga ngo ni umukonservateri cyangwa mu cyongereza conservative, umuntu sinzi ko nabyita, umuntu mbese ukomera ku by'iwabo. Nyamirwa we yari umuntu ushobora no koroshya, ariko ku bijyanye n'imico, ubwo rero icyo kintu twagihuragaho nkamukunda cyane. Ubwo rero umunsi umwe wenda ibintu nibuka bidasanzwe biduhuza, umunsi umwe bamwe mu bakozi ba radiyo cyane cyane babaga mu gisata cyigisha iby'iyobokamana bagiye kumurega kuri Pastor Greg Shufu, nyiri radiyo, akaba yari n'umuyobozi mukuru. Bavuga ko Niyomugabo Nyamihirwa yanditse igitabo cyitwa Umusogongero ku ijambo ry'Imana y'u Rwanda. Icyo gitabo kikaba ari igitabo cya gipagani. Ubwo rero muzungu araza arambwira ati ndashaka ko tuganira, tujyana kuri ranche turaganira. Aransobanura ambwira ati se mushuti wawe, nawe yarabizi ko ari inshuti yanjye bikomeye cyane, ati mushuti wawe ko bambwiye ko yanditse igitabo cya gipagani, igitabo cyigisha indi mana atari Imana yanditse muri Bibiliya, ati bimeze bite? Ambwira ariko pastor, ibyo bintu babikubwiye urabyemera? Njyewe urumva nari manager, wari director mukuru. Ambwira ati se iradiyo kiri urabona koko nashyira umuntu kuri radiyo utemera Imana? Nahubwo abantu bakubwiye ibyo bintu nuko batazi, ntago basobanukiwe Imana icyo ari cyo. Noneho bituma mfata akanya ndamusobanurira, ndamubwira nti Niyomugabo yanditse ko mu gitabo cye kigaragaza ko abanyarwanda bari bazi Imana na mbere y'uko abakoloni n'abanyamadini batangira kuza kuyigisha, kuko muri icyo gitabo birimo umusogongero ku ijambo ry'Imana y'u Rwanda. Abanyarwanda bemeraga Imana utakubakira inzu, Imana utaha amaturo, Imana rurema byose, Imana nyirigira, bikagaragara mu mazina, mu migani n'ibiki byose. Ikintu kitabaga mu Rwanda ni ikintu cyitwa shitani n'ikimenyimenyi. Wakubaza ngo vuga izina rya shitani mu Kinyarwanda, ntaryo wabona. Nta shitani wabaga mu Rwanda. Abazungu nibo babizanye ibyo bintu bya shitani, baza no kubidukangisha. Amaburaburize Abanyarwanda bavugaga ko habaho Imana na rupfu, urupfu rero bakabwita urupfu, ariko shitani ntawahabaga. Noneho nza kubwo yanditse Niyomugabo ko hariho umutabazi witwa Kibogo, nkamugereranya na Yesu Kristo. Abo bantu bajya kumurega nyine ngo Niyomugabo yagereranyije ngo Kibogo w'umunyarwanda na Yesu, ngo yakoze ishyano. Ndamusobanurira ariko Abanyarwanda bemeraga ko Abanyarwanda ubundi bakomoka mu ijuru ku Mana, bakaba baravuye ku Mana kubera amakosa bahakoze, Imana irabirukana. Rero Imana ibirukanye bamanukira mu mubari. Ni ibintu birebire, nibyo bishaka kubisoma nawe uzabisoma mu gitabo Umusogongero ku ijambo ry'Imana y'u Rwanda. Nambwira umuzungu ko kugira ngo Imana yongere kwiyunga n'abo bantu byabaye ngombwa ko iboherereza umutabazi rero aza yitwa Kibogo, kugira ngo rero Imana icyo gitambo cyakire. Mu Kibogo yaje kubambwa ku giti, abantu babona kubabarirwa. Umuzungu aratangara cyane ati uguzi ko Abanyarwanda ahubwo bashobora kuba baramenye Imana kuko abazungu bataraza. Rero umuzungu araza, turagenda kusanya ba bantu bari bamubwiye gutyo, baraza arababaza ati niko ye,
ati niko ntabwo nshaka kumuvuga izina, ati nkawe, ati ugiye nko mu gihugu ugasanga Yesu bamwita Nzira, ati icyo gihugu cyaba ari igihugu cya gikristu cyangwa cyaba ari igihugu cya gipagani. Umuhungu aramubwira ati cyaba ari igipagani kuko Yesu yitwa Yesu ntabwo yitwa Nzira. Uwo muzungu aramubwira ati wowe rero, ati ndabona ahubwo ugifite impamyabushobozi y'ikiburamwaka mu bijyanye n'Imana, ati kuko Yesu aravuga ngo ni njye nzira n'ukuri n'ubugingo, ati uwamwita Nzira undi akamwita kuri undi akamwita bugingo nta kibazo. Ati ubwo rero kuba mu Kinyarwanda mwaramwitaga Kibogo nta kibazo, ati ahubwo ngiye kuzakora ubushakashatsi, ati Abanyarwanda bashobora kuba bari bafite kuko bari baramenye ivanjiri kera. Icyo kiba kirarangiye, kimaze kurangira ntibyarangirira aho, baragenda kuko niyo mugabo yakubitaga hasi ibintu by'amadini bikabandagara, baragenda bashaka n'abandi bapasitoro bakajya bandika amayimeri abahamagara mu muzungu baragenda bamutesha umutwe nyine, bamubwira ko niyo mugabo ari ikibazo gikomeye cyane. Hanyuma twaje gushyiraho ikiganiro cyitwa Bene Imana, cyabaga ku mugoroba, tugakunda gukoreshamo n'inanga n'indirimbo zo hambere. Noneho baragenda babwira umuzungu bati noneho wa muzungu, bati uzi nta muhangana niyo mugabo, ati harabura igihe gito rwose ngo bazane umupfumu ngo aragurire kuri Radio Amazing Grace, ati kuko ibintu bakorera ati si ibintu by'i Rwanda. Ubwo umuzungu bije kumurenga umunsi umwe rero agize gutya, ndumva hari kuwa kane mu gitondo, azana nyine urwandiko, aza yanditse urwandiko yanarusinya ruteyeho kashe, arapimiranya nyine kugira ngo asange niyo mugabo Nyamihirwa arangije ikiganiro cya mu gitondo cyitwaga Ityazo. Ubwo njye ntabwo nari nagikozemo kuko twahanaga ibihe, twahanaga ibihe, ntabwo nakoraga buri munsi, yari itsinda ikiganiro cy'Ityazo cyabaga buri munsi, urumva ntabwo byabaga buri munsi ko twageraga ukuntu tugaba ibi. Noneho umuzungu nanjye nahageraga rero mu gitondo nka iyo ntabaga nakoze kuri mikoro mu gitondo saa 11 kugeza saa 3, nyine nahageraga nka saa 3 icyo kiganiro kirangiye. Ubwo rero nahageze nsanga niyo mugabo Nyamihirwa ma saa 3 kuwa kane, itariki ntabwo nyibuka, nsanga umuzungu yamuhaye urwandiko rwo kumwiruka n'abantu bose bahangayitse. Mpageze nyine nsanga ngo umuzungu ngo yamwirukanye ngo kubera ibyo bintu n'ibiki byose ibyo yigisha ngo ni ibya gipagani kuri radio ya gikristo. Ndebye urwo rwandiko agahinda karanyishe sinabyihanganira, mpita nicara, mpita mfata urupapuro, mpita njye nandikisha n'intoki, mpita nandika negura. Narakaye cyane, ndamubwira nti kanyirukanira umukozi wa mbere w'umuhanga ufite akamaro kuri radio, njyewe nkaba ndi manager, gusa naba managing iki utanambwiye. Mpita nandika negura ku buyobozi bwa radio, negura no mu munyamakuru, mpita nigendera ndakaye cyane. Abantu noneho baravuga bati noneho hano habaye ishyano riraguye, umuzungu yirukanye Nyamihirwa, none nta muhanga aragiye. Ubwo njye mfata ubushungu mpita nigendera mu rugo. Ubwo rero abantu basigaraho barahamagara, urumva akazi kose kari gapfuye neza. Ubwo rero umuzungu yari afite ikintu cy'ikimoto cya karundura, ubwo ndagenda aza kunsanga mu rugo, ariko mbere yuko ansanga mu rugo niyo mugabo araza arambwira ati sasa rero, ati ibyo byose, ati urebe, ati ndumva twese tutareka akazi cyarimwe, ati ibyo byose wabonye ko ikibazo si umuzungu ahubwo ikibazo ni bene wacu, ahubwo ahangaha ati hari akazi kenshi cyane, ati kuba abantu batumva ibintu by'iwacu, ati uriya muzungu bwa mbere ubona ko yabyumvishe neza akanabasobanurira bakumva. Uwa turabona ibyo byose, ati pressure ati imugeze kure, ati nawe umutaye gutya ati waba umuhemukiye cyane. Niyo mugabo aranyenginga ngo nisubire ku kazi, ati nta kibazo, ati n'ubundi aba bantu batumva, ati ndi buhoro. Muzungu rero yaje kuza ansanga mu rugo, aransobanurira uko byagenze n'ibiki byose, amubwira bya email n'amatelefone. Nyuma naje gusubira mu kazi kubera ko niyo mugabo yabinsabye. Icyo kintu wenda nicyo nakubwira wenda cyabayeho cyihariye cy'umuzima busanzwe cyatubereho. Niyo mugabo rero yarazi ko mukunda cyane kubera icyo kintu,
n'abantu bose bahise babibona n'umuzungu bose bahise babibona ku buryo bwihariye. Naho ibindi noneho byihariye hagati yacu twembi nk'abantu batangiranye n'impinduramatwara y'agacanzigo, igihe cyo kubivugaho cyo mbona kitaragira, ariko nzabakubwira mu gihe gikwiriye. Murakoze cyane. Reka nsubire inyuma gato, ubwo yahise asezera kuri radiyo nta kugaruka, cyangwa nkayo wari umwitangiye uramwereka ko nawe ugiye kwirukanwa, nako wivanye ku kazi, nta kundi kumufasha kuba yagaruka ku kazi, uvugane n'umuzungu wari manager, nta yahise birangira aho ngaho? Urumva niyo mugabo icyambere muzungu yari koko yari afite pressure nyinshi cyane, yaba ari abakozi bacu bo mu gipande kibijyanye n'iyobokamana, haba hari abandi bapasiteri abo bamurwanyaga uhereye no muri abo b'abadive n'ibiki byose babitaga abapagani. Byagera kuri niyo mugabo akavuga bati bati ni ishyano ryaguye, bajya mu bintu byose. Yari afite pressure nyinshi cyane. Hanyuma rero niyo mugabo yari umuntu w'i Rwanda wumva, kandi ikindi kintu cyambabazaga cyane, ntacyo numva kibabaje, nkurikije akazi niyo mugabo yakoraga, ubumenyi yatangaga n'akamaro yari afitiye abanyarwanda, ikintu cyambabaje ni nk'umushahara twamuhembaga wari muke cyane ugereranyije n'ubumenyi bwe. Ubwo rero ntago n'ubundi yabikoraga kubera ko ari umushahara ku buryo umwirukanye yabura uko abaho. Niwe mugabo icyo gihe ahubwo nibwo yabonye umwanya wo kujya gukorera ibiganiro byihariye kuri radiyo Contact FM, ari naho yatangiye ibiganiro bikaze cyane, navuga by'ingirakamaro cyane. Nabyo dufite byinshi, n'ibindi byo twakoreye kuri radiyo Amazing ni byinshi cyane, ariko byo ntabwo dufite kopi nyinshi, wenda tuzabibona mu gihe gikwiye. Ariko icyo nakubwira, icyo gihe ntago nibwo yahagaritse gukora na radiyo Amazing Grace, ariko yarazaga kuko urumva yahavuye neza. Njyewe nk'umuyobozi wayo nta kibazo twari dufite, kandi umuzungu nta kibazo bari bafitanye, habe n'abandi bakozi bose. Ubwo niyo mugabo n'ubundi yari umuntu uvayo akaza akicara iwacu tukaganira, tugapanga ibintu byinshi twabikoreraga kuri radiyo Amazing Grace, kabone n'ubwo atahakoreraga. N'ubundi ntabwo ari nka kwa kundi wirukana umuntu w'igisambo ukamubwira ngo ntuzongere gukandagira ahangaha ngo nirengarenga. Yagiye neza mu buryo tumukunze kandi tumwubaha. Hanyuma dukomeje, hari amagambo ajya akunda kwivugira akavuga ati ntabwo yajya akunda kwemera yuko uyu muntu apfuye aba apfuye, yakunda kuvuga ko uyu muntu apfuye n'ubundi afite ukuntu avuga. Hanyuma nkibariza nk'inkawe muziranye neza, mugize gutya mugahura Bwana Makasi, ni iki kintu wumva yabanza kukubaza aho mwahura ari hose? Icyo kibazo kirakomeye, ariko umunsi umwe niyo mugabo yigeze kumbwira, hari igihe yigeze kumpamagara, ntabwo yampamagaye, ahubwo twari turi kumwe nyine kuri radiyo tugomba kujya muri gahunda z'impinduramatwara. Ndamubwira nti mfite akazi kenshi uno munsi, mfite akazi kenshi, sinzi rwose niba ndi buboneke. Arambwira ati rwose wa muhungu we, aka kazi k'uyu muzungu nta na rimwe gashobora guhagarika akazi k'u Rwanda, kuko igihe u Rwanda ruhamagaye nta kindi kintu ushobora gutambika. Ati ahubwo wakagombye kuba ushakisha ibintu bya Tronovisi, iyi radiyo ukayihambura ukayishyira mu bikapu, tukayikoresha akazi ko kubura u Rwanda. Ati icyo nicyo kintu cy'ingenzi ushobora kumbwira. Ati kandi wibuke ko ibi bintu tugomba kubikoraho. Ubwo rero ashobora kumbaza, ashobora kumbaza wenda aho tubigeze, ariko nizera ko abikurikirana. Yakubaza nimba radiyo ibyo mwasezeranye warabikoze. Byari byose ntabwo bizi gusa niyo mugabo yari umuntu w'umuhanga utamushakira, sinzi ibyo yambaza. Ashobora kumbaza ikibazo ntanatekereza ko yambaza. Ubwo rero nagisubiza nkurikije ibyo yambaza, kuko niba uvuga ngo ni umuhanga nshobora kuvuga ngo arakubaza, ntabwo wamenya, ntabwo wakeka ibyo ari bukubaza. Urakoze cyane. Reka dufate akaruhuko gato,
utange ubutumwa turagaruka mu kanya noneho utubwira uko igitekerezo cy'impinduramatwara agacanzigo cyatangiye. umva mani ya flash iri ese dutangire dukora ibiti. Harya nayishyize hera ariko ingoma z'uno munsi ziriwe zitwika. Ariko none aba bana baha niko sha muhire niko wowe na mwene nyiri mbirimo musigaye muzindukira mu miziki nta kandi kazi. Oya muze twe turashaka kuba aba DJ tukaye dufasha abahanzi n'abandi banyempano b'abanyarwanda kuzamuka. Umva ahubwo muze igera hino ngusakuza bikeya nuntsinda ndakugurira icupa nanjye ningutsinda urankura mu bazajya batindurira inka nta mustari wagiye mu bisogororo ndetse no mu ifumbire y'inka muze nawe urabizi. Mvaye ahubwo ningutsinda iryo cupa urarigura hanyuma uzamara umwaka wose utindurira inka urashaka kundusha amanyanga. Sawa reka ngusakuza ibikakaye gusa sakwe muze soma shaka do uyu mugabo uramuzi. Yewe wowe upima ufite urwego rungana iki uramenye urusigaye rwose n'urwanjye do ntureba dore iyi note ntivunje ni wowe uri buyivunje uramenye uravunguraho na rimwe tukavumbara yose nayanjye. uwo nindera ongera usubizemo gato ya numve. Uramuzi ntukomeza se uyu murima twaruguze narakwatiye se leta se yaguhaye wowe wampa amafaranga ufite amafaranga wowe 20 Sangajya komboga ndakufuna inkweto. Hanse nihingire. Ngabongere ukoze hasi. Ongere kubiti hasi uribe. Genda ugiye rwose. Genda. Enda fata n'ibisuperi byawe dore nibi bikoma byawe cyane. Uwo ni Sebanana Ndereya. Uyu waturirimbiye uturirimbo turimo Karimi Kashyari, Zuba ryanjye n'izindi. Yari umuhanzi w'indashyikirwa muri muzika no mu gukina amakinamico. Twamuvukijwe n'interahamwe za MRND. Aha icyo uragitoye none reka nkumvishe uyu we umbwira uwo ari we. Amerika n'Uburayi Aziya na Oceania nibiducumbikire ariko nitwibagirwe ko turabana mu Rwanda. Aho mwikwirwa muvunika. Uwo ni wa mwana wacu Kizito Mihigo uherutse kwivuganwa n'izi ngotanyi za FPR na Kagame wazo. Kundi kumva umusaza yakanera noneho muze umvira ijwi ry'agahebuzo nurangiza umbwire nyiraryo ndakwemera. Azahirwa umuntu uzakwitura ibyo watugiriye. Azahirwa umuntu. Sha uwo mubyeyi yitwaga Rebeka yaririmbaga muri korali y'Abadivantiste yihera abagenzi yo kumuhima. Nawe yishwe n'interahamwe za MRND muri jenoside yakorewe Abatutsi 94. Umva mani umusaza ndabona urimo uramudebekera nyamara arukurahiraho twinikaga rahera kutaramara umwaka urimo uratindurira inka wenyine. Umva noneho muze umve mugabo umbwira uwo ari we naho umbwira ukuntu byamugendekeye. Zagiye inshuti twabanaga nawe ubonye abumbaza. Uwo ni Masabo Nyangezi. Inkotanyi za FPR zaramujurije arahunga. Umva wangu bakubyuma reka nkwereke worazana ingoma za kera ukazibaza umuntu w'umuvi urabona hari ikintu wavanamo. Uzabona inkangu zaciwe n'amarira ya Yoshua arimo aririra imfubyi asengera abapfakazi bandagaye hirya hino mu bisagara ntuzibaze kubera iki isi nta mpinduka. Umva muze umva ko wigenje mbwirira itsinda ry'aba basore niri ndabona atari shesha. Noneho ndumiwe mva ko nigenje. Bandoga gashabiza mwene nyine imbirima nkuzeho niko sha ibyo si bya bihungu byo mu kasharu byambara iminyururu mu ijosi inda bikambara ku mapantaro. Ibyo si byo numvise biririmba byitonganye. Icyo kiragutsinze cyakoze icupa ryo ndariguha ariko icyo gutindurira inka cyo nyivuyeho. Iryo tsinda ni itsinda rya Tafu Gang. Ni itsinda ritigeze rigirira umugisha ku butegetsi bwa FPR inkotanyi zihora zibacunaguza. None ko numva nta ntera hamwe nta nkotanyi ubu FPR ndayizunutswe nkinze kugera home bwa budarapo bwayo bwose mere yazanye mu rugo ndahita mbuta muri wese ndahita mbuta mu musarani bwose. Banyarwandakazi nta ntera hamwe nta nkotanyi bose bisha abahanzi aribo bakunze kuvamo abahanuzi b'ishyanga bose bisha abarimu barerera u Rwanda bose bisha abaganga bica bihaye Imana basenya u Rwanda n'umuryango nyarwanda
nk'uko mwitandukanyije n'interahamwe kandi mukaba mukomeza gusabwa kwitandukanya nazo, nimunitandukanye n'inkotanyi kuko nta nterahamwe nta nkotanyi, nta byatsi nta birere. Ubu butumwa mubugejejweho n'urugaga nyarwanda ruharanira igihango cy'igihugu RANP Abaryankuna. Ikiganiro cyacu turabibutsa ko turi kumwe ku murongo wa telefone n'umutumirwa wacu Ntamankasiye muri studio ninjye Ernest. Bwana Ntamankasiye, none iki gitekerezo cy'impinduramatwara gacanzigo cyaje gite kandi uruhare rwa niyo mugabo Nyamihirwa rwaruruhe? Urakoze cyane Bwana Ndahiro. Igitekerezo cy'impinduramatwara gacanzigo cyaje nyuma yo kwitegereza tugasanga ubutegetsi bwa FPR bukora gicanshuro neza nk'uko abakoroni bayoboye u Rwanda baharaniraga inyungu z'iyo bakomoka. Ahubwo twararebye tuyoberwa ibyo ari byo, FPR twe tuzi ko ari abantu b'abanyarwanda, ariko noneho tugasanga bakora gicanshuro. Kugira ngo ngusubize rero ikibazo cyawe neza, wenda reka nze ngo ingingo nkazingahera nkunda umubare 7, reka nze ngushakira ingingo 7 zisobanutse. Icya mbere, twabonye ko ubutegetsi bwa FPR ntaho butaniye n'ubundi butegetsi bwose bwabubanjirije, ko kuva nyine wenda habaho nka repubulika, duhereye wenda nko ku butegetsi bwa Parimehutu, hakaza ubwa MRND, kuza ukagera kuri FPR, twasanze nta hantu bitaniye, ko ahubwo icyagiye gihinduka ari ihindurwa ry'imitegekere, hagahinduka abategeka ariko ntibahindure imitegekere, ntihabeho impinduramatwara. Icyo ni kimwe, turavuga tuti byose ni kimwe. Icya kabiri, twaritegereje dusanga FPR aho gushyira imbere ubwiyunge bw'abanyarwanda bwuzuye, bityo ngo abanyarwanda bakorere hamwe babe bagera ku iterambere rirambye, ahubwo twasanze ikishishikaje ari ugukuza ubucakura bwo kubacamo ibice no kubajujubya aho bari hose, baba ari mu gihugu imbere n'abari hanze. Icya gatatu, turongera turitegereza dusanga ikibazo cy'inzigo hagati y'abahutu n'abatutsi yashinze imizi ubwo abakoroni bageraga mu gihugu, hagakurikiraho Parimehutu ikayibagarira, hakaza MRND bikabuko, ubwo noneho bikarushaho gukomera kugeza ubwo bitugejeje kuri jenoside yakorewe abatutsi muri 1994. Haje FPR rero twari tuzi ko nibura u Rwanda rugiye guhumekaho gato, dutangazwa no kubona ahubwo yo yigize umucunguzi w'abatutsi ngo n'umurinzi w'abahutu, ikora uko ishoboye, uruhare rwayo irarutabika, bidateye kabiri, bose babandi yavugaga bose bahukamo, ikoresha ibinyoma n'ubundi bucakura n'ubundi ayo moko nta cyizere aba afitanye kugeza na n'ubu. Icyo rero twasanze ari ikibazo gikomeye cyane. Icya kane, wenda twarongeye turasuzuma dusanga FPR aho kubohora abanyarwanda yararushijeho kubaboha, yabateje urwikekwe kugeza ubwo n'abantu bari mu rugo batizerana, bahora banekana, bafite ikibazo ngo umwe ngo ubutegetsi buramubwira ibi n'ibi. Yashyize igisuzuguriro ku bantu bose, cyane cyane abantu bahoze bubahwa, nk'urugero nk'agaciro umwarimu yari afite mbere y'uko FPR igera mu gihugu, ubu kararangiye. Yahinduye abanyarwanda abacakara mu gihugu cyabo, ibarutisha abanyamahanga, mu gihe ubona nk'irimo gusenyera abanyarwanda ngo yubahe ngo hoke abanyamahanga, igasenyera na benshi ngo ihashyire umwe. Isuzugura umunyarwanda n'ibyo yaruhiye byose ikabihirika, yica umuco nyarwanda, kugeza ubwo twabonaga ko ari ibintu bikomeye cyane, ko abanyarwanda badashobora kuzaba mu mwimerere wabo, mbese abanyarwanda ko bameze nk'abantu
ko bikomeje gutya abanyarwanda baba bari nk'abantu bari aho ngaho mu myaka mike iri imbere wazasanga barataye akaranga wa mugani w'abarundi. Icya gatanu, twasuzumye kandi uburyo amahano yagwiriye igihugu cyacu, wenda jenoside cyane cyane. FPR yahisemo kuyagira amahano yagwiriye ubwoko bumwe bw'abatutsi. Noneho tureba uburyo FPR yahindukiye igafata iyo jenoside n'ingengabitekerezo yayo ikayihindura inyundo ikubitisha abantu bose batavuga rumwe n'ubutegetsi. Ikora uko ishoboye, yangisha kandi yibagiza abanyarwanda bene wabo baburiye mu mashyamba ya Kongo, harimo n'abana nta kuvangura. Bose ivuga ko ari abicanyi, ari interahamwe se, ibintu nk'ibyo ngibyo, ahubwo igashishikariza nk'abana b'abanyarwanda kujya mu gisirikare ngo bajye guhiga abanzi babo. Yivugira ngo naduyi, kandi bakaba ari abanyarwanda, mu gihe yakagombye nk'abo bavukirayo n'abavukiyeyo bakagombye kuba abanyarwanda. Icyo nacyo dusanga ibi bintu bizakomeza gutyo kugeza ryari. Ikindi kintu wenda nkubwiye nk'icya gatandatu, twarongeye turitegereza dusanga FPR ikora uko ishoboye, ikifashisha itangazamakuru n'uburezi n'ubundi buryo bw'icengezamatwara nk'ingando, itorero, igamije gusa kujijisha urubyiruko, by'umwihariko aho kurujijura. Ibi ni nabyo, niyo mugabo yari umuntu w'umuhanga ukunda guhimba amagambo, akavuga ati ni ibintu by'icurikabwenge, kwingizamyumvire, nkonyabitekerezo. Amagambo nk'ayo yagiye ayahimba kubera iyo mikorere ya FPR. Ibyo byose bikaba ari ibintu byari bigamije ko abaturage biturira mu mwijima bagakomeza bakaba mu itiro, yo igakomeza isahura utazi aho ijyana, ukagira ngo rwose ntabwo FPR ari abanyagihugu. Ibyo bintu turabireba biradushobera. Wenda nk'icya karindwi, twongeye kureba dusanga FPR ikora uko ishoboye ngo yigarurire ubukungu bwose bw'igihugu. Ugerageje kwikorera utwe ikaba ihateye amatako, ititura tugabane niwanga bimeneke. Nuko yishe imirimo y'abantu, yivanga mu mikorere yabo, isenya utuntu kwa kundi abantu bashoboraga guhera ku tuntu dukeya, ku ikarito, ku biki byose bakazazamuka bakageza n'ubwo bagiye kurangura mu mahanga. Ibyo bintu byose FPR ibijyamo, irabiduruvanga, urubyiruko rutesha umutwe, rwiyahuza ibiyobyabwenge. Yarangije FPR iti igisubizo nakibonye, igira gutya ibuzuza mu magereza, ishinga n'ibindi bigo bifungirwamo itita amagereza nk'ibyo kwa Kabuga, nk'iby'iwawa. Igeze ku burenganzira bwa muntu irasiribanga. Turavuga tuti rero ubu si ubutegetsi nakaje gushyikira. Dusanga gukomeza kurebera twaba turimo gukora ikosa rikomeye gutyo, nibwo haje igitekerezo cy'impinduramatwara. Turavuga tuti ni ngombwa ko hagira igikorwa kugira ngo ibi bintu birangire, bihagarire aha. Ubwo rero twiyemeza kwinjira mu rugendo rw'impinduramatwara. Iyo mpinduramatwara tuyita gacanziko. Nuko byatangiye mu magambo make, ibintu birebire, ariko mu magambo cyangwa usubije nuko byatangiye. Watangiye uvuga uti ni umubare karindwi niwo ukunda, niyo mpamvu duhaye ibintu birindwi, ariko ngira ngo kuri wowe cyangwa n'abandi bantu mu byumva kimwe, ni ibintu byinshi byatumye mushyira igitekerezo cy'impinduramatwara gacanziko. Wenda byaba byinshi usibye n'ibyo byinshi cyane. Ibyo ni iby'ingenzi nkubwiye mu magambo makeya. Igitekerezo nuko cyaje, nuko reba ni ukuvuga niyo mikorere icuramye ya FPR. None bwana Makasi, kugira igitekerezo nk'iki ndetse mukiyemeza no kugishyira mu bikorwa mu Rwanda rwa FPR na Kagame, mwabonaga atari igikorwa cy'ubwiyahuzi? Ntabwo twabonaga ko ari igikorwa cy'ubwiyahuzi, ahubwo twabonaga ari igikorwa gikomeye, gikenewe gushyigikirwa n'abanyarwanda bose, harimo n'abari muri FPR, kuko byari ikibazo cyo guhagarara gato, ugatekereza, ugasubiza amaso inyuma, ukareba ibyo turimo, ukareba aho tuvuye, ukareba n'abo FPR tuganisha, ugahindura imyumvire.
hanyuma ugafata nawe inzira yo kuba twagira igihugu cya twese kandi cy'iteka ryose. Hanyuma kandi twumvaga ko nihagira abatabyumva cyane cyane abari nko muri ubwo butegetsi bwa FPR, bikaba ngombwa ko haba n'urugamba, urwo rugamba hakaba hagira n'abarugwamo uhereye kuri twebwe, twumvaga twiteguye, nta kibazo, ntabwo ari ibintu twavuga ngo ni ukwiyahura, kuko iyo igihugu gihamagaye uritaba, ntabwo kereka udasobanukiwe n'ibyo. Ariko kuko kuba mu Rwanda rwa FPR si ukuba mu Rwanda rw'i Rwanda, kandi kuba waba uri umunyarwanda ntube mu Rwanda nyarwanda nabyo biba bisa no gupfa. Ntabwo rero byari ubwiyahuzi Bwana Ndahiro, ahubwo byari ugufata inshingano tugomba igihugu cyatubyaye, cyatwonkeje kandi kiduhetse. Ntabwo rero twakifitemo na buke. Urakoze cyane. Nizere ko n'ubundi gikomeje nta nuko igihe cyose igihugu kitaruburwa, mbese nta nuko, nta bwoba, nta mususu, nta kuvuga ngo ni ubwiyahuzi, reka da, turakomeje. kandi abaryankuna ibyo bintu babyumva batyo, si njyewe gusa, n'abandi bose babyumva batyo. Urakoze Bwana Ndahiro. Umuntu asubiye inyuma uko twatangiye ikiganiro, kubansobanuriye ukuzanye na niyo mugabo, muragaragara nk'abantu mwari mumeze neza mu gihugu, nta kushidikanya. Iyo mudatekereza ngo mutangire iby'impinduramatwara agacanzigo, ubu muba mufite ubuzima bwiza mu Rwanda uko byagenda kose. Mwavanye he icyo nakwita motivation cyangwa motivation yo gushyira ubuzima bwanyu mu kaga? Bwana Ndahiro, imbaraga cyangwa se wa mugani ubyise ngo ni motivation, icyo wita imbaraga zo gushyira icyo wita ubuzima bwacu mu kaga, ntabwo sibye ko twe atari ko twabibonaga, na n'ubu siko tubibona. Ntabwo ari ugushyira ubuzima nyakubahwa na Kasiye na muhanga icyo mbivugiye ni mu kaga, kuko turabizi neza leta y'u Rwanda, leta yacu ipfa kuba yumvise kuyivugaho, birazwi ku isi yose ko ihita ikuyora. niyo mpamvu mbyise akaga, ntumve nabi. Urakoze cyane. Iyo leta yanyu niba ari iyawe uragowe, kuko iriya leta ni leta byikuzimu. Anyway, icyo rero nakubwira, izo mbaraga aho twazivanye ni mu buryo twasobanukiwe igihugu icyo ari cyo. Twasobanukiwe igihugu, dusobanukirwa abanyarwanda, dusobanukirwa ishyanga. Hari abantu bamwe barega abaryankuna, wenda ni urugero ngo ko abaryankuna ngo abaryankuna bashobora kuba bakunda ubwami. Ntabwo abaryankuna dukunda ubwami kuko ari ubwami, cyangwa se dukunda ubwami kugira ngo bube bwakongera kugaruka ngo busimbure repubulika, ahubwo dukunda nk'ubwami kuko bwari ubuyobozi gakondo bw'abanyarwanda, ubuyobozi bukomoka mu banyarwanda, butari ubuzanano, bukemura ibibazo kinyarwanda mu buryo gakondo, nta bitekerano na bike birimo. Ubwo rero tumaze gusobanukirwa n'u Rwanda, tugasobanukirwa iby'i Rwanda, tugasobanukirwa igihugu, tugasobanukirwa ishyanga, ibyo bintu nibyo byaduhaye izo mbaraga. Twasobanukiwe ko abanyarwanda turi bamwe, dusanga nta mpamvu y'intambara ihoraho hagati y'umunyarwanda n'undi. Kugira ngo iyo ntambara rero irangire burundu, ni ngombwa ko haboneka abayihagarika. Turi rero mu nkundura yo guhagarika intambara umunyarwanda arwana n'undi, kugira ngo hunamurwe icumu, noneho habeho gacanzigo. Muri make nta imbaraga twazivanye mu gusobanukirwa n'ibyo bintu. Tugana ku musozo Bwana Kasiye, mu kanya wakomoje ku bandi baryankuna bo mushumi mwatangiranye uru rugendo rw'impinduramatwara agacanzigo. Muri aka kanya ndagira ngo tugaruke kuri nyakwigendera Kizito Mihigo. We amaze kwinjira muri iyi gahunda, umusanzu we wabaye uwuhe, kandi umurage we mu kubaka u Rwanda ari uwuhe? Bwana Ndahiro, warumbajije ku bijyanye na mugenzi wacu Kizito Mihigo. Urakoze cyane. Kizito Mihigo, ahubwo kuvuna muvuzeho, reka wenda nsubire inyuma gatoya.
icyo nakubwira ni uko njye na Niyomugabo cyane cyane iki gitekerezo cy'impinduramatwara nitwe twakicariye cyane turakiganira mu gihe kirekire. Hari n'igihe twanyuzagamo gutya tukaba twahamagara na mugenzi wacu Sankara Karexte ubu batwaye Kigali, ariko njye na Niyomugabo twabaga turi kumwe iteka ryose tukaganira. Tumaze rero kukinoza biriya bibazo byose nakubwiye tumaze kubisuzuma, twasanze ari ngombwa ko ibyo bintu byakorwa, dushyiraho n'ingene wa mugani w'Abarundi, ingene byakorwa cyangwa se strategy. Tugira uburyo ki izo strategy zashyirwa mu bikorwa, ariko izo strategy zo ntabwo nazikubwira ntiberwe uzimbaza, kuko n'ubundi ziracyakenewe kandi zirakora ndetse zitanga n'umusaruro ku buryo bukomeye cyane. Nyuma rero twumvikanye na Niyomugabo Nyamihirwa ko ari ngombwa ko aca hepfo nanjye nkaca haruguru, tugashaka amaboko ariko cyane cyane duhereye mu rubyiruko, kuko twabonaga kandi ni nako tubona ko ibibazo by'Abanyarwanda ntabwo ari ibibazo byakemurwa n'ababigizemo uruhare, kuko bahora n'ubundi basubira aho bagunganiye, ugasanga ibibazo biraba ingutu. No turavuga tutereka dushake abantu b'urubyiruko batagize uruhare muri ibi bibazo, ahubwo turebe ukuntu twabibonera igisubizo. Aca hepfo rero aca haruguru, hari abo yarebye, hari n'abo nanjye narebye. Mu bamenyekanye rero harimo nka Kizito Mihigo, kuko yamenyekanye reka ari we mvugaho. Niyomugabo rero yagiye kureba Kizito Mihigo, bari bamaze iminsi barimo gukorana, aragenda aramwigisha. Nyiri aho rero hari ikintu wenda ngira ngo nsobanureho. Numvishe hari abantu bamwe na bamwe, navuga niba ari ukutamenya, niba ari agasuzuguro bifitiye Abanyarwanda, ukuntu bagira agasuzuguro ukayoberwa byari byo. Hari abo numvishe bavuga cyane cyane babangire ngo hanze, wenda mu Burayi cyangwa ahandi, bavuga bati bagerageza gutandukanya Kizito n'abaryankuna cyangwa se n'uburyankuna. Bakavuga ko Kizito ubutegetsi bwa FPR Inkotanyi bwamufatiye indirimbo igisobanuro cy'urupfu, hanyuma bugasanga ngo nta kuntu bwari kumufata wenyine, ngo bukamushakira n'abaherekeza, ngo akaba ari uko nguko ngo natwe badufashemo, ngo bashakaga n'Ikizito. Kuko ni agasuzuguro kanuka. Iyo mbyumvishe mbese numva ari ibintu bibabaje cyane. Icyo ni kimwe. Hari n'abandi bavuga ngo Kizito ngo n'ikimenyimenyi, ngo ntabyo yanditse ngo mu gitabo cye, ngo yarazi ngo Niyomugabo Nyamihirwa ngo naho gake, ngo nabo ngo nta namuhanga, ngo ntabwo ngo baziranye, ngo bari baziranye, ngo ahubwo ngo bamenyanye ngo bafunze, ngo bageze muri gereza. Abo baba bibeshya kubi cyane, kuko nta nubwo njye nigeze mfunganwa na Kizito Mihigo ni segonda imwe, kuko Kizito Mihigo agifatwa bamutwaye muri safe house za Nyarutarama nk'uko yabyivugiye. Mu gihe njye na Niyomugabo Nyamihirwa badufashe bakadutwara muri bwa buvumo bwo kwa Gacinya, Kizito yigeze kuvuga ko bamuvanyemo bakamujyana mu ishyamba ry'Inyanza ya Kicukiro. Ni mu gihe njyewe banjyanye ku Rusumo, hanyuma tuvuye muri ibyo bintu, muri izo za Ryamanya na Maganya, Kizito bajya kumufungira kuri sitasiyo ya polisi ya Kicukiro, njyewe banjyana kumfungira kuri sitasiyo ya polisi ya Remera. Urukiko rudukatiye ku bufungwa by'agateganyo, Kizito Mihigo bamumanura kuri 1930 ku Muhima, njye banjyana kuri gereza ya Kimironko cyangwa se gereza ya Gasabo. Mpava banjyana kuri gereza ya Miyove, mva kuri gereza ya Miyove njya banjyana kuri gereza ya Nyanza cyangwa se gereza ya Mpanga, ari naho hakorewe umuti wa mugani w'abana.
mu gihe Kizito we yavuye aho ngaho kuri 1930 akagenda bakamujyana imageragere ya gereza bayikuyeho. Urumva rero ko nta hantu nigeze mpurira na Kizito muri gereza ku buryo abantu bavuga ngo ntitwari tuzanye ahubwo ngo twamenyaniye ngo muri gereza. Ibyo byose ni ukubeshya ngo babishingira ko ngo ariko yababwiye ngo cyangwa se ngo akaba atarabyanditse no mu gitabo simbizi. Ariko icyo nakubwira kuri Kizito nyine, icyo gihe niyo mugabo tumaze kumvikana ko agomba guca hepfo nanjye ngaca haruguru. Niyo mugabo Nyamihirwa mu bantu yashatse kandi yizeye harimo Kizito Mihigo. Ubwo hari mu mwaka wa 2013. Kizito niyo mugabo yaramwegereye, aramwigisha, aramuhumura. Uwo musore arareba, arahweza, avuka ubwa kabiri, ku buryo Kizito Mihigo wa nyuma ya 2013 atandukanye kure cyane na Kizito wa mbere ya 13. Ntabwo natinya kuvuga ko ari Kizito waremwe na niyo mugabo Nyamihirwa. Ikijya kimbabaza rero ni uko abantu bivugira ibyo batazi, ntibumve akamaro niyo mugabo Nyamihirwa yagize mu kurema Kizito. Sinzi niba nabivuga, akamuhindura. Kizito yari umuntu usanzwe ufite imyumvire navuga ko ari myiza, imyumvire myiza, afite ibintu by'urukundo, afite uburyo kiyumvamo ibintu by'imibanire y'abantu n'imbabazi. Ariko Kizito umuntu wamugize umuntu wuzuye 100%, ntabwo natinya kubivuga, ni niyo mugabo Nyamihirwa. Abantu bakunda kuvuga ku bijyanye n'indirimbo Igisobanuro cy'urupfu, ariko iyi ndirimbo Igisobanuro cy'urupfu 100%, navuga ko niyo mugabo yari we wateye Kizito Mihigo kuririmba no guhimba iriya ndirimbo Igisobanuro cy'urupfu muri buriya buryo yaririmbyemo. Wenda mfashe nk'urugero nk'igitero kimwe, kiriya gitero Kizito aririmba ku bijyanye no kuvuga ngo ndi umunyarwanda, igibanzirizwa na ndi umuntu. Iriya ni inspiration ya niyo mugabo Nyamihirwa 100%, kugira ngo abantu niba hari umuntu wumva yampakanya azabibona mu gitabo niyo mugabo yanditse. Afite chapitre yanditse kuri ndi umunyarwanda mu gitabo Gatebe Gatoki ya Gahutu na Gatutsi mu Rwakanyarwanda. Ibyo bintu birimo. Noneho ikindi kintu ngewe ubwanjye nisangiye niyo mugabo Nyamihirwa hariya mu biro bya Kizito byari kuri Centre Christus Remera. Niyo mugabo nk'umuntu wari umuhanga mu Kinyarwanda, ari nabyo yize indimi nyafurika n'ibiki byose, afite urupapuro n'ikaramu barimo kugoragoza ibyo bintu, arimo kumwereka. Niyo mugabo yereka Kizito Mihigo akoresheje amategeko y'igenamajwi. Ibi byo bita gusesengura. Ntabwo ari ukuvuga ko Kizito atarabizi, ariko yarimo kumuha ibihamya, kuko niyo mugabo yari umuntu w'umwigisha kuko kandi wigisha akakumvisha neza. Ubwo rero yafashe umunyarwanda afata n'umuntu akora icyo bita isesengura, akoresheje icyo bita amategeko y'igenamajwi, aho bashakamo igicumbi, indomo, aho bashakamo habanza indomo, hagakurikiraho indanganteko, hagakurikiraho igicumbi n'umusozo ku nshinga cyangwa indangasano. Ibyo bintu by'Ikinyarwanda nk'ibyo byo ku nshinga n'ibyo ku ijambo risanzwe biratandukanye. Ariko nyine bagatona bati umuntu mubi, munini, muremure, mwiza, agaragara, turamubona wa wundi. Bakavuga ati iyi rero ni indanganteko. Iyi ni indanganteko yihe? Muba mu mirima Kibinana. Iyo iri ari umuntu iba ari inteko ya mbere. Bakavuga ati nturase ko iyi ari indanganteko y'umuntu, ngo ni n'umunyarwanda n'umurundi n'umunyekongo n'umwirabura n'umuzungu bose indanganteko. Akavuga ati ni ati rero bivuze ko umunyarwanda avuga ko ava ku muntu. Ntushobora kuvuga umunyarwanda utaravuga umuntu. Ibyo bintu iyo ni inspiration ya niyo mugabo kuri Kizito. Ni haje rero nyuma Kizito bikoramo indirimbo, arabitondeka neza. Kizito ni umuhanga w'umuhanzi uhanga bikomeye cyane, ntabwo navuga ngo yaramwigishije, ariko iriya ndirimbo Igisobanuro cy'urupfu ni inspiration niyo mugabo Nyamihirwa. Kizito rero
ntabwo navuga ko nawe ibyo yamwanditseho mu gitabo yamwanditseho ibintu byinshi cyane. Kizito yari umuntu wumva agasobanukirwa kandi ibyo bintu akabikunda cyane. Ubwo rero niyo mugabo amaze kumwigisha, Kizito ni akavuko bwa kabiri akaba umuntu mushya. Ni nabwo Kizito navuga ngo ku bwanjye yabaye umunyarwanda wuzuye neza, akora yuzuza noneho misiyo Imana yamuhamagariye ku buryo bwuzuye neza. Hari ukuntu aba muri biro bajya bavuga ngo Pawulo ngo yagiye ahantu sinzi niba ari muri Atene, ngasanga ngo igicaniro cy'Imana ngo itazwi, ababwira abantu ngo kaje kubigisha ngo iyo Mana itazwi. Nge navuga nanjye nti Kizito yari ifitemo ukuntu akora ibintu ariko atarabona misiyo neza. Niyo mugabo Nyamihirwa niwe wamushyikije neza amwinjiza kuri misiyo ye. Ubwo rero icyo wambazaga uti Kizito yaje ate mu baryankuna b'umushumi, nuko nguko yaje baba abantu bakorana ibintu bikomeye cyane. Njyewe urumva nk'umuntu warehejwe na niyo mugabo najyanagayo kugira ngo Kizito atumva ko ari we wenyine, ko niyo mugabo amubeshya, akamubwira ati ture benshi cyane n'ikimenyimenyi nzazana na mugenzi wanjye. Ubwo rero twatangiye kuva icyo gihe tupanga nawe. Kizito afite ibitekerezo yapangaga ku mpinduramatwara agacanzigo. Warumbwiye rero uti nk'umusanzu we mu mpinduramatwara agacanzigo ni uwuhe? Ari itangazo ry'impinduramatwara agacanzigo, buri uruhare runini cyane rwakozwe na niyo mugabo Nyamihirwa, rinonosorwa na Kizito Mihigo. Ibyo ni ku bijyanye n'impinduramatwara agacanzigo. Abantu bashaka kumenya iryo tangazo n'ubundi bazashakisha itangazo ry'impinduramatwara agacanzigo twarisohoye. Iryo tangazo ryanonosowe na Kizito Mihigo, ryanditswe na niyo mugabo Nyamihirwa. Nanjye narirebyemo ariko nta mwanya munini nari mfite, ariko iryo rya tangazo ryo ryanonosowe na Kizito Mihigo araryemeza, aravuga ati ibi nibyo. Hanyuma n'ibindi bitekerezo byinshi n'ibi byose byashyize mu bihangano. Hari indi ndirimbo yari yahimbye avuga ati ibyo ari byo byose iki gihugu, iyi gahunda turimo izagera ku ntego kuko irasobanutse kandi iraboneye. Muri gahunda rero dufite icya mbere ni ukunamura icumu. Usibye guca inzigo harimo kunamura icumu. Kizito rero yari yahimbye indirimbo yitwa Icumu ryarunamuwe. Ntabwo nzi abatwaye ibintu bye bashobora kuba barayibonye, nawe ntabwo yigeze ayikomozaho mu gitabo cye, ariko icyo kintu yari yagikoze. Ikindi kandi Kizito Mihigo yari yitangiye ko ahantu hose hasaba ko hakerekana ko abanyarwanda bashobora kwiyunga bakaba umwe batarebeye ku moko, aho hantu icyo byamusaba byose yagikora, yahagaragara. Kandi biragaragara ko yakomeje no kubikora no muri gereza anavuyemo. Kizito ni umuntu w'ingirakamaro cyane, ufite uruhare rukomeye cyane mu mpinduramatwara agacanzigo. Ndumva ari uko nagusubiza Bwana Ndahiro. Urakoze cyane. Ariko mu Kinyarwanda baravuga ngo abishyize hamwe nta kibananira, ariko inkuru ibabaje, abagabo b'inkorokoro mwatangiranye igitekerezo, bamwe muri bo already ntabwo bakiriho. Yaba Kizito Mihigo ntariho, yaba na niyo mugabo nawe ntariho. Urabivugaho iki Bwana Mwakasiye kuba abo bantu mwatanga igitekerezo batakiriho, akaba ari wasigaye? Ubivugaho iki? Bwana Ndahiro, urumva buri wese Rusinzo wavuze ngo ku isi umuntu akora ibyo gahunda ze yarangiza agasigira umwanya abandi. Ntabwo tuzatura nk'imisozi, twese ibyo byose dufite uko tuzarangiza ubuzima bwacu. Kuba rero abantu b'inkorokoro, abantu badashobora gusimburwa ku buryo bworoheje nka Kizito Mihigo, nka niyo mugabo Nyamihirwa, hari n'abandi bakomeje kugira ibibazo, bagira ibibazo. Ibyo bintu ntabwo birababaje, ntabwo ari abantu wapfa gusimbura. Ariko hari ukuntu njye nikundira ibintu byo muri Bibiliya. Niyo mugabo Nyamihirwa niwe wabikamiritse cyane, abibamo bibera n'umwigisha kundusha.
ariko agera aho aza kubizinuka kuko yabonaga ari ibintu biteza imbere amashyanga y'ahandi, ariko n'undi dukomeza tubifatamo ingero. Hari ukuntu rero ngo umuhanuzi witwa Eliya yabwiye Imana ngo dore ngo umugore ngo witwa ngo Yezebeli nkarenda kunyica ngo kandi ngo ninjye muhanuzi w'Uwiteka wari usigaye njyenyine, ngo Imana iramubwira iti wa muntu we rekeraho kuko nifitiye abandi bahanuzi 7,000 batapfukamiye Bayali. Kizito rero niyo mugabo ntago koko wapfa kubasimbura. Icyakora nizera ntashidikanya ko inzira batangije, ikivi batangije tuzacyusa, natwe twese dushobora kugera mu nzira tukavamo, ariko mfite icyizere ko uru rumuri bacanye rwo kuruzimya byo ntibishoboka. Paka u Rwanda tuzuburwa kandi bishingiye ku rumuri rwatangijwe n'aba basore. Niba ukunda kumva niyo mugabo Nyamirwa aravuga ati ni gupfa byo tugomba gupfa turwana muri urugamba, kabone niyo twaba turi benshi cyane, icy'ingenzi nuko tugera ku ntego. Ikindi kintu kintera ishema ntikince n'intege nuko Baryankuna n'Uburyankuna ni umuhamagaro ku buryo abantu baza mu Baryankuna ibyo bintu biba bibarimo, ntago ari ibintu baba bishakamo, kandi baba ari bato baba ari abantu bakuru, aba ari abantu rwose birimo 100%. Mbibonera no ku myitwarire yabo, nk'iyo wenda dufashe nk'urugero nka bariya basore bari mu rukiko barangajwe imbere na Ndayizeye Focus, n'abariya basore barimo bumva harimo n'abana rwose bafite imyaka 20-21, ariko imyitwarire yabo igaragaza Uburyankuna. Ntabwo ari abantu njya mbona bakamiritse ibintu bya politike n'ibiki byose, ariko bagera mu ya rubamba bagatentebuka. Ibyo bintu ntabwo nkunda kubibona ku Baryankuna. Ibyo rero nabyo bimpa icyizere. Icya gatatu nuko yaba ari umwuka wa niyo mugabo Nyamihirwa, yaba ari umwuka wa Kizito, warakwiriye, waragutse, uri guhanga ku bantu, urahari, urakora. Ntabwo twavuga ngo bari abasore barapfuye, barakomeje, barahari. Ikindi cya nyuma nuko yaba ari Kizito yaba ari niyo mugabo banditse ibitabo, bashyize ubutumwa bwabo, nka Kizito bushyize bwinshi mu ndirimbo, ibiganiro batanze birahari. Turi mu gihe cy'ikoranabuhanga, amajwi yabo aracyahari, imyemerere, imyizerere, ibyo bifuzaga byose birahari. Hari umuntu wambwiye ngo muri Tanzania hajya haba ibintu by'impaka, nk'abadepite iyo bagize impaka bakagira impaka zikomeye, ureke bariya b'i Rwanda b'imitako, bagira impaka, hagira ikintu batumvikanaho bikaba ngombwa ko basubira inyuma bakajya muri disikuru za Nyerere, ngo bakaba ubwo bagira ibibazo bakemura bahereye kuri izo disikuru za Nyerere. Ibyo rero urumva natwe rero aba basore ibyo bakoze birahari, turacyafite, twizera ko turi kumwe nabo. Nta mpungenge Bwana Ndahiro, nta mpungenge. Abaryankuna ntago ntitujegajega, nta bwoba, turakomeye bw'ubu. Sinzi niba nabangusubije. Ndumva birumvikanye, ariko ndagira ngo dusubire inyuma gato kuri Kizito Mihigo. Habonetse abantu bashatse kuvuga ko bakurikije imyumvire ya Kizito Mihigo n'ubukristo bwe babona atari kujya mu bintu by'impinduramatwara agacanzigo. Abo bantu bababwira iki? Kizito mwamenye bo batamenye nuwe? Urakoze cyane. Ni ibyo nyine mu kanya nari mbikubwiyeho. Kizito abantu batamenye ni uriya nyine Kizito watinyutse guhagarara. Hari n'ibindi batamenye, si ibintu byose abantu barabimenye ugira ngo hari ibindi batamenye. Zira nkotanyi zarabizi zo zafashe byinshi, ariko Kizito ubwo bukristo bwe nibwo bwamufashaga wa mugani gukora n'ibyo akora, kandi ibyo akora binyuranye n'ibyo FPR ikora, akaba ari ibyo ari nabyo Abaryankuna bakora mu mpinduramatwara agacanzigo. Kuko mu mpinduramatwara agacanzigo
ubwo abantu babivuga batyo ariko ni abantu batumva ibyo ari byo. Twebwe duharanira ubumwe n'ubwiyunge bwuzuye neza. Ibyo bintu nabyo nibyo Kizito aharanira. Urumva aho turahahuriye. Duharanira ko abanyarwanda bagira uburenganzira bumwe mu gihugu, bakumva ko igihugu cyabo kigomba kuba ishyanga rya bose, abantu bangana. Ngira ngo nabyo ni ibintu nk'ibyo Kizito aharanira. Tugaharanira nibyo aharaniraga wenda ataraza mu Baryankuna cyangwa se bataramumenya. Tugaharanira ko intambara umunyarwanda arwana n'undi igomba guhagarara, hakunamurwa icumu, abantu bakaba mu gihugu bisanzuye kandi bangana. Urumva ibyo ni ibintu Abaryankuna baharanira. Ngira ngo nta n'idini ribaho ryirabura ryabirwanya, nta n'ubutegetsi nyabutegetsi butekereza neza ibyo bintu bwabirwanya, usibye ubwa FPR Inkotanyi, ubutegetsi gatumwa ku banyarwanda. Ibintu nigeze kubabwira no mu rukiko cyangwa se no mwibazwa, abwira nti nende barimo kuvuga ku bijyanye n'impinduramatwara agacazwa, abwira nti muzane iryo tangazo turebe ibirimo, tubone kuriburana aho rihari nyuma yo kurisoma, nagira ngo barisomere mu rukiko abantu biyumvire. Ubwo rero Bwana Ndahiro, ntabwo ibintu Abaryankuna baharanira ari ibintu bibi. Ire gushobora kumva Abaryankuna ngo ni abantu ngo barwanya ubutegetsi bwa FPR Inkotanyi. Ntabwo turwanya ubutegetsi bwa FPR Inkotanyi gusa, n'undi wafata igihugu akagishyira mu gatsiko, akashyira abanyarwanda akabicira kurwara nk'inda, akabacura bufuni nka buhoro nk'uko FPR ibikora. Ibyo uwo muntu twamurwanya. Twebwe dushyira imbere igihugu n'abanyarwanda, tugashaka ko igihugu kiba igihugu cy'iteka ryose, gifite inkorane, gifite systeme gikoreraho. Ntabwo ari ukuvuga ngo ni ibintu ngo Abaryankuna ngo ni abantu wenda b'inkozi z'ibibi, ngo nka Kizito w'umutagatifu ngo ntiyashoboraga kubijyamo, ahubwo yaje yirukanka kuko yari abonye abantu bahwanyije imyemerere. Ubwo rero Kizito nabwira abantu batamenye, icya mbere ubu Kizito batakekaga ko, kandi ntabwo kuba umukristu ari ukurebera mwagiye munumva n'intambara ngo ntagatifu, n'abasilamu barazigira intambara ntagatifu cyangwa se n'intambara z'abanyamisaraba. Hari igihe biba ngombwa ko n'umuntu arwanira ukwemera ko yakoresheje n'inkota n'ibiki byose. Ibyo bintu kandi Imana irabyemera, iyo ahubwo ikanabyemera cyane. Abasoma Bibiliya bazabibona, bazasome n'intambara Dawidi yarwanaga cyangwa abami bo muri Isirayeli, ku buryo bavuga ngo umuntu w'umukristo nk'uriya se ngo yajya mu Baryankuna. Kizito rero twamenye batamenye, ni Kizito urenze uko bamutekereza, ari nacyo cyatunguye n'abantu benshi cyane, ari nacyo nyine abo banyagasuzuguro nibo bavuga ngo Kizito niwe bashakaga ngo gufata ngo bamushakire imperekeza, ariko rero washatse imperekeza yitwa Niyomugabo Nyamihirwa ye ngo ijye guherekeza Kizito. Ku bwanjye mvuze ikintu gikomeye, ngereranyije Kizito na Niyomugabo, byaba mu butumwa byaba mu biki, Niyomugabo yatambuka Kizito inshuro nyinshi cyane, kuko burya Niyomugabo ni umuntu w'indashyikirwa, nta hano wamubona. Kizito we mbona wamubona, wenda byashoboka menya wenda ndengereye, sinzi ko ndengera ariko ntabwo ndengereye. Niyomugabo ni umuntu w'igitangaza cyane. Ubwo rero kuvuga ngo abantu babafashe ngo bajye kumuherekeza niyo makosa mabi. Ni nabo niyo muntu watekereza gutyo. Abo bantu batekereza ko iyo yari umukristo baba bakeka ko Abaryankuna bashobora kuba ari itsinda ry'inkozi z'ibibi. Ntabwo ari itsinda ry'inkozi z'ibibi, ahubwo baravuga ngo ibisa birasabirana mu Kinyarwanda. Kizito Mihigo yaje mu Baryankuna kubera ko bari abantu bahuje imyumvire nawe. Abantu rero nabonye rero ari abantu benshi cyane bakunda ibintu bya Kizito. Hari n'abantu bumvishe bati turabesa Mihigo, bati tuzagira ikirenge mu cya Kizito. Ubwo ku bwanjye iyo umuntu ageze ikirenge mu cya Kizito akavuga ko atakigeze mu kirenge cy'Abaryankuna, ndisekera cyane, kuko ni nka kwa kundi mu Gifaransa bavuga ngo ni ukwambura ikanzu Mutagatifu Pawulo ukayambika Mutagatifu Petero cyangwa se Yohani.
ukoze ibintu rero mu izina rya Kizito ku bwanjye sinamurwanya kuko aba ari mu gukora ibintu bya kiryankuna, kandi nuramutse ukoze ibintu bya kiryankuna waba urimo gukora ibintu bya Kizito, kuko ni ibintu bimwe mbese byaragiye birivanga, mbese ku buryo ibyo bintu Kizito ni umuryankuna w'umushumi n'imikorere n'imikorere y'uburyankuna na kera na kare. Niyo mpamvu iyo umuntu nsanzwe uri kumuhayagiza, ukuntu Yesu yavuze ngo utaturwanya bari uwacu, ndavuga ngo uriya ni uwacu, mu gihe gikwiriye azabisobanukirwa. Sinzi niba naba ngusubije Bwana Ndahiro. Birumvikanye. Kizito Mihigo ndagira ngo wenda iminota iratugendanye, ariko twari kumugoroba kenshi kuko hari igihembo yabonye cyatanzwe na Human Rights. Umuntu yavuga yuko kuko bavuga ko cyangwa se byanditse ko bakimuye kubera ibikorwa byizagezeho mu kuba yaragerageje kurwanya ubutegetsi bw'igitugu, amagambo meza y'abanisha abaturage bo mu Rwanda. Umuntu yavuga ngo bikomoka muri kiriya gikorwa cy'agacanzigo cyangwa se mu bajyankuna muri rusange. Sinzi ukuntu wabimfashamo kubimenya nimba hari ukuntu twabihuza. 100% kiriya gihembo cyo urumva yagihawe kubera ibyamubayeho, b uburyo burya ibintu byinshi cyane babishingira kuri iriya ndirimbo Igisobanuro cy'urupfu. Nk'uko nakubwiye rero, indirimbo Igisobanuro cy'urupfu 100% ni inspiration niyo mugabo Nyamihirwe umuryango w'umushumi. Ubwo njyewe numva tufatanyiriza hamwe kwishima n'inshuti za Kizito Mihigo ku giti cye n'umuryango we n'abandi bantu bamwiyumvamo bamuhaye igihembo. Nje ntumvira mu buryankuna, nkirebera muri niyo mugabo Nyamihirwa akiriho, nawe yakabaye aramutse akiriho icyo gihembo yashoboraga no kugitura niyo mugabo Nyamihirwa, kuko niwe agikesha mu by'ukuri. Kuko uburyo Kizito yakuze nk'uko nabikubwiye, yahinduye imyumvire, yatahuye, yujuje misiyo ye 100% nyuma yo kunyura kwigira ku birenge bya niyo mugabo Nyamihirwa. Icyo gihembo rero 100% navuga ko gihuye n'uburyankuna. Rega Kizito n'umuryankuna, ntumbaze byinshi nawe utaba nk'abantu batumva. Urakoze cyane Bwana Ndahiro. Mbere yuko dusoza, hari abantu bagarutse cyane muri iki kiganiro, yaba niyo mugabo Nyamihirwa yaba na Kizito Mihigo. Wabigarutseho ugira uti ntibasimburwa, ariko byatumye nibaza ntise niba koko badasimburwa. Umuntu yakwibaza ati uko impinduramatwara agacanzigo yaba ihagaze, ese yaba ihagaze ite kugeza ubu? Nakwibaza nti ntabwo iri mu manegeka, cyangwa se kimenyi nkabaza nti se muyifitiye ikihe cyerekezo Bwana Namuhanga? Urakoze cyane Bwana Ndahiro. Uragira uti impinduramatwara agacanzigo mu manegeka? Icyo kintu ntigishoboka. Ntabwo impinduramatwara agacanzigo yagira mu manegeka, nubwo twabuze abo bagenzi bacu badasimburwa inkorokoro. Kandi mu kanya rero mbigusubijeho ko abaryankuna ni abantu bafite igihugu ku mutima, bakaba bifitiye n'umuhamagaro wabyo. Ni abantu bakora ibintu bibarimo, ni abantu kandi nakubwira ngo bashiririye. Naguhaye nk'urugero ngo ibyo bintu uzabirebere no ku baryankuna, waba iyo bageze mu bibazo, niyo baba bageze mu menyo ya zira FPR inkotanyi na Kagame wazo, ntabwo bahuhwa n'imiyaga, ntabwo bahindura ibitekerezo. Ibyo byonyine binyereka ko bidashoboka ko impinduramatwara agacanzigo izigera igera mu manegeka. Ikindi kandi nakubwira nuko uburyo cyangwa se strategy twatekereje aba baryankuna b'umushumi bashyize ahagaragara, si ngombwa ko nzivugira ahangaha nkuko nigeze kubikomozaho, zirahari kandi zirakora. Ikindi kandi politiki tugamije ni politiki isobanutse, ni kunga abantu, nabisubimo kenshi, no guca inzigo, no kunamura icumu, no kubaka u Rwanda rwa bose rw'iteka ryose. Ibyo rero ntago ari ibintu wavuga ngo ni ibintu bisaza bizasaza, ari uko ibyo bintu nyine byabayeho. Niyo mugabo wigeze kumbwira ati umunsi aba banyamusozi bavuye ku butegetsi
ntabwo yavuga ati abanyamusozi bagomba kuva ku butegetsi bakarundwa muri gereza nk'uko bo barunze abandi muri gereza. Ni ugukubitwa icyuhagiro bakajya hariya, ahasigaye abazabasimbura twe, akavuga twe abaryankuna, iyo guverinoma si ngombwa ko tuyijyamo, ahubwo ni uguhagarara hariya tugenzurira hafi, dukurikiranira hafi kugira ngo hatagira udusubiza aho twavuye. Urumva imitekerereze n'umugabo Nyamihirwa yavugaga ati ntabwo tugomba kujya muri iyo guverinoma ngo natwe tujye kuvuyanga se cyangwa kuvuyangana, ahubwo ni uguhagarara tukareba bya bindi bita mu gifaransa regarde fou, tukareba ko igihugu abanyarwanda barimo aricyo gihugu abaryankuna barwaniye. Ntabwo rero impinduramatwara agacanzigo iri mu manegeka kuko twabuze Niyomugabo Nyamihirwa, nta nubwo iri mu manegeka kuko twabuze Kizito Mihigo. Umwuka wabo urahari nk'uko nakubwiye, ibyo badusigiye birahari, turacyabigenderaho, kandi uburyankuna ni umuhamagaro, kandi twitaba igihugu gihamagaye. 100% rero mfite ibyiringiro, niyo ngewe ntapfa, niyo n'abandi bapfa, impinduramatwara agacanzigo izagerwaho. Ntabwo gahunda z'abaryankuna ziri mu manegeka na gato, ahubwo ubutegetsi buri mu manegeka bwa FPR Inkotanyi nabwo burabizi. Nakubwira ko bubizi neza ko niba ari abantu babahangayikishije, nizera ko abaryankuna turi ku mwanya wa mbere, n'abandi wenda ariko turi mu b'imbere. Ubwo rero ndumva nabagusubije, sinzi niba hari ikindi kibazo wambaza. uti nimba hari abantu bahangayikishije FPR abajyankuna turi ku mwanya wa mbere. Nagira ngo ku musozo ndagira ngo nimba hari ubutumwa bwihariye waha abanyarwanda muri rusange babwumve, kuko turi ku musozo w'ikiganiro. Urakoze Bwana Ndahiro. Ubutumwa bwihariye nasaba abanyarwanda bose, baba ari inshuti za Niyomugabo Nyamihirwa, baba ari inshuti za Kizito Mihigo, abakunzi b'igihugu, bavuganye na Nyamihirwa, abagendanye nawe, abo yigishije, izo ngeri zose ndazirarikira guhagarara bakikebuka, bakamwibuka. Nyuma yo kumwibuka, hanyuma bakaza gufasha abaryankuna guharanira igihugu yabifurizaga, kuko ntabwo ari igihugu yiyifurizaga. Yakundaga kuvuga ati ni ngombwa rwose ko abantu bagira sisiteme y'imyaka 100, 200, 300 bagahamya ko igihugu kizaba iteka ryose. Icyo gihugu rero Niyomugabo yifuzaga ntabwo ari igihugu we azabamo cyangwa kungukiramo, ahubwo ni igihugu gifite inkorane cy'inyungu, gifitiye agaciro abanyarwanda bose. Ubwo rero ndahamagarira abanyarwanda bose kumva ko iyi mpinduramatwara agacanzigo ari iyabo, bakaza bakadufasha kusa ikivi. Niyomugabo, Kizito Mihigo, n'abandi bose, baba ari abo FPR irimo kurunda mu magereza, abirimo gucura bufuni na buhoro, abirimo gutuma badakora inshingano zabo neza kubera gukorera mu buryo butanoze, kubera ubuhunzi n'ibindi bibazo. Abo bose bumva bari mu myanya ishoboka, bo bafite ubwisanzure, bumva gahunda y'abaryankuna, bashobora kuza bakadutera ingabo mu bitugu, tukihutisha impinduramatwara agacanzigo, kuko impinduramatwara agacanzigo ifitiye igisubizo igihugu cy'u Rwanda, kandi si abanyarwanda bari mu gihugu gusa, n'abari hanze, yemwe n'abari muri FPR, kugenda no kugera ku rubyaro rwa Kagame. Byaba byiza igihugu kiguye mu maboko y'abaryankuna cyangwa y'abatekereza nkabo, kuko ngire ngo abantu babyungukiramo bwa mbere n'umuryango wa Kagame, kuko nkatwe twabakubita icyuhagiro, nta kindi twabakoresha. Ntabwo twabakatira burundu nk'izakatira abandi, ntabwo twabakatira imyaka za yubire nka za 25 za 50 nk'uko abikorera abandi. Ntabwo twabajyana iwawe, twabakubita icyuhagiro, kuko tubona ari abantu bagurisha igihugu. Umuntu agakurira mu nkambi, akamara imyaka 30 mu nkambi, ngo na Kivale ngo cyangwa hehe, yarangiza akaza kwirukana abantu mu gihugu ngo bubatse nabi. Urumva uwo muntu ni umunyamahano.
umuntu akuriye mu nkambi ageze mu gihugu agiye banyahe arabirukanya amazu yabo ngo ni umwanda yarakuriye mu nkambi ni ukuri kose ageze mu mihanda ngo nimusiga amarangi ngo mugere mute ngo mupavome mu mihanda ngo uwo muntu se urumva atari inkomere mu mutima uwo muntu urumva yarahungabanye afite ni mbese akeneye kunywa kwisubya agakubitwa icyuhagiro akongera akeneye umuntu wo kumuha hafi ngabo umuntu wibagirwa aho yavuye agashaka gushyira umuntu inyuma yaho ubwo butindi burakabije ntabwo ari ubutindi bwo gufungirwa cyangwa bwo kuzira gupfe ahubwo ni uguhumana abantu tubona bagoye guhumanurwa bagakubita icyuhagiro ibyo bintu kandi uwo muti mbese nitwe tuwufite urakoze cyane Bwana Ndahiro nanjye ndagushimiye ku kiganiro cyiza tugiranye ndumva ikiganiro cyarangiye arakoze cyane Bwana Mwakasiye ku kiganiro cyiza aduhaye uwavuga amakuru amateka n'ibigwi bya niyo mugabo ubwakwira bugajya gusa tutarasoza iyi gahunda y'ukwezi kwa Nzeri tuzongera dutumire Ntamuhanga Kasiye noneho atubwire ku ifatwa ryabo iburirwa irengero gufungwa kwabo ndetse n'ibyakurikiyeho ntimuzacikwe n'icyo kiganiro mbaye mbararitse urakoze cyane Bwana Ndahiro ndagira ngo nanjye ndarikira abantu ko ku itariki ya 27 Nzeri hazaba ikiganiro mbona nkubone kizatangira saa 9 ku isaha Kigali kikazaba ari ikiganiro kizaba kiri kugaruka kuri niyo mugabo umusanzu we n'umurage we mu kubura u Rwanda murakoze cyane muri icyo kiganiro twababwiraga ruguru muzamenye ko kuzabatura kandi nimumara gutsinda ubwoba tuzura u Rwanda reka mbike bandure naho ubutaha njye nari Ndahiro Ernest mubane n'Imana Rwanda rw'ibirunga gahore